buryo bukomeye cyane. Aha neza neza makuru turibuze gutangirira muri territoire ya Rubero, ingabo za FARDC zashinzwe kwinyuma zigukubitira ba M23 kirataba mu buryo bukomeye. Bikavugwa neza ko abarenga 79 bose baguye muri imirwano. Ese byabereye he mu kayi gace? Turibuze kubigarukaho mu buryo bwimbitse. Si ibyo gusa, nanone turaza kugaruka makuru akomeye cyane mu mujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru na handi de Goma. Humvikanye ikintu gisa n'amasasu menshi cyane. Abarwanyi ba FARDC bavumbuye agaco ka M23 kashaka kubaca mu rihumye ngo kinjire mu murwa mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Babasubijeyo igitaraganya batumva batanabona. Yewe aha hantu ho ngo habereye ikintu kiswe miripuko karundura itaka rya Kagame. Wabonaga power z'igisirikare cya FARDC ko zikomeje kugenda zibostinga zikajya hejuru ya M23. Yewe bivuga neza ko abasirikare babarirwa muri 14 bose b'igisirikare cya M23 barangiye neza neza basize ubuzima. Si ibyo gusa, turaza tugaruke makuru akomeye cyane muri raporo zigezweho mu bice birimo za territoire ya Rucuro, aha bita Mabega, Kinyandonyi, naho humvikanaga miripuko karundura. Abazerendo n'ingabo z'Abarundi bakoze hasi hejuru abarwanya umutwe M23 bagasubizirwa inyuma igitaraganya batumva batanabona. Yewe ivuga neza ko bafatiwe n'amatekwa ibikoresho bya gisirikare birimo n'imbunda isandaza ibifaro. Byose byongeye kumvikana mu nguru zikomeye zo kube hamwe umutekano politiki na diplomasi twongeye kugutumiramo. Bakunzi bakadasohoka, mwongere muze duhurire hamwe kuri murongo mugari w'amakuru agezweho. Mukandere like, subscribe, umunsi gatuye video tujye tubana mu nguru zigezweho umunsi ku munsi. Tubahayika nibyo koko amakuru agezweho tujye kuyatangirira muri territoire ya Rubero aho bita Butembo. Akavuga ko hari urugamba rukokoba rwahumvikanye imiriro mu kirere niyo yumvikanaga. Aha hantu M23 ngo yashakaga mu buryo umwe cyangwa ubundi, ariko FARDC iza kwihagararaho ndetse isiga ibakuyemo abasirikare bagera kuri 79. Yewe bivugwa neza ko icyabafashije cyane ari ibikoresho bigezweho ndetse na serivisi igendanye na command post bahaga. Yewe no mu kirere hagaragara ikintu cyiswe suko 25 yari ifite kamera rutura ya kamera gakantu ku kandi. Yewe coordinating inazifite neza, ubundi barusukaho misile bose babonye neza ko barimo gutsindwa bikomeye cyane kandi barimo kugenda batakaza abasirikare benshi bahitamo kwirukankira mu buryo bukomeye. FARDC irongera ibyiri itsinze mu buryo bukomeye. Yewe aka gace karimo kugenzurwa na FARDC 100% byizewe neza. Abarwanyi ba M23 ngo sibone uhaza nk'uko byari bisanzwe, ariko nanone bikumvikana neza ko ibitero bikomeye cyane FARDC irimo kubitegurira ahantu bita Butembo. Yewe M23 ngo yashakaga neza neza kuzakurayo n'ibyisi bikoresho bigezweho byahageze bya nyabyo, ariko isanga hari urukuta rukomeye mu buryo bukomeye. Yewe ubu barimo kuririra mu myotsi kirumba. Ni nabwo FARDC byumvikanaga ku ruhande rumwe ko yakomeje gukorera iyo deploying ya Kasaburwe. Abasirikare barenga 700 bazanwe muri aba mafuso bakaba basesekaye neza neza muri ibi bice. Bo bakaba barimo kugenzura akantu ku kandi, bari kugaragara ku mihanda. Yewe barimo gukora ikintu cyiswe surveillance. M23 bamufashe byo ni ukumushyira mu mvuto ikuzimu nk'uko amakuru atugeraho abyemeza. Si ibyo gusa ariko, nanone ku rundi ruhande twerekeze mu mujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru na handi ni Goma, humvikanye ibisa n'ibisasu biturika aho neza neza mu Gunga. Hakomeje kumvikana aba M23 ngo bashaka kugera muri Goma rwagati bagakomeza guhungabanya umutekano w'abaturage. Aha FARDC yaje kubyikoramo neza mu buryo bukomeye kuko ngo yabasubije igitaraganya. Yewe abagera kuri 17 bose barenga birangira neza neza ibabakuyemo bya nyabyo, ngo ibipimo bari babifite bya nyabyo, ubundi ngo babakuramo akazi vumbira tumbuka. Babonye neza kubera ibuze kubagendekera nabi nyuma y'ibyo bitero biremereye cyane. Bivugwa neza ko bakirijwe n'ingabo za FARDC ziherereye muri ibyo bice. Si ibyo gusa ariko, nanone ku rundi ruhande
aho hagaragaye ikintu cyiswe imbunda karabutaka yayindi isenye ibifaro yewe yarekoraga ikibombe gifite umuvuduko karabutaka noneho ngaho cyaturitsaga ngo ukuntu habaga byanyabyo byateraga ubwoba bikomeye cyane abakongomani bari muri ibyo bice bakaba barimo kubyirahira mu buryo bukomeye nanone reka tugaruke muri teritwari ya Rucuro aho bita Mabega aha harimo kugenzurwa igisirikare cy'abazarendo ndetse n'ingabo z'abarundi bakaba baryamiye amajanja ku buryo ngo M23 yibeshe ikagera muri ibi bice byayibana amazi n'ibisusa ibi babigerageje bahita babakiriza umuriro nk'ibisanzwe ubundi babakoza hasi hejuru basubiza inyuma iki gitero cya M23 birangira bafatiye abasirikare bagera kuri 4 binare za sarambwe bakozwe mu nda mu bundi buryo bivugwa neza ko abasirikare bakomeje kuwashira mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko ngo bakomeje kwihagararaho ngo bataka cyane wazarendo ubundi gikoza mu mucyo ikintu cyiswe drone ngo yabonye ibipimo abasniper bahita bakora akazi katoroshye abasirikare babarirwa 49 bose birangira neza abakubonye ishyamba za M23 zari zatatse iki gisirikare cy'abazurendo ku 20 ku rugamba sibyo gusa ni nako aho bita Kinyandonyi Miripuko Karundura yongera kumvikana nanone kuri twa dutego rw'ingabo z'abarundi zizwiho ku 20 ku rugamba byakoraga gasha mu buryo bukomeye M23 yaje nk'ibisanzwe irimo guhubuka mu buryo bukomeye iraza yinjira mu matware y'abazarendo ngo baba nk'aho babihoreye yewe ikintu cyiswe imitego yo ngo ni karabutaka byayindi yabashiburanaga umwe ku wundi yayindi y'umushamba abenshi bananiwe kumva neza ukuntu bayitega imitego Karundura ikomeje gukora akazi gakomeye cyane ku ruhande rw'ingabo za M23 mu bikorwa byose byakomeje kumvikana nuko iyi mitego ikomeje kubashira hasi mu buryo bukomeye ndetse ngo kuri bo nta marira nta gahinda kuri bo bigendanye n'ibirimo kubumvikanaho birimo kubabaho umunsi ku munsi sibyo gusa ariko nanone ngo iyi mitego ibirimo ibikiswa imisongo yewe gaho bibera bibi iyo bashizemo miniho ngo biba bibi cyane ubundi umu M23 gakaza neza utagira ubwenge yewe ishamba atazi kuba rimutanzemo mu buryo umwe cyangwa ubundi akumva ngo hari akantu kamwe gusa ashituye ubundi hagatangira gasandara yewe ibisongo bagatangira kubigwamo ibintu biteye agahinda mu buryo bukomeye ingabo z'abarundi zikomeza gukora uko dusha dukomeje gukoramo akazi gakomeye cyane abarwanya umutwe M23 si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande aho bita Busongo aho bita Nyamirima intambara Karundura yumvikanye ku munsi w'ejo ku tariki ya 27 aha rwa rugamba rwa rundi rw'inyana muntu buryo ngo aba M23 byarangiye neza umubare w'abasirikare ugenda wiyongera akavuga neza ko ababarirwa kuri 78 bose basize ubuzima muri ibyo bitero ndetse ngo imibare ikaba irimo kugenda yiyongera mu gihe ngo ikirimo imodoka karabutaka zirimo kugenda zicicikana zijyana mu marimbi aba M23 barimo kugenda batoragura imirambo yabo hano muri ubutaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'ibisanzwe ngigahundi hari ngo niyo kubahindura ifumbire ry'ubutaka nk'uko amakuru atugeraho ava muri command post yemeza neza abakomeje kugenda basiga ubuzima ku munsi bakomeje bigenda biyongera ku buryo ngo biteje ubwega hano muri iki gisirikare cya M23 ubwabo ngo si barimo kumvikana neza ku bigendanye n'ibi bitero ngo barimo kwiyahuramo igisirikare cya M23 bamwe barimo kugaragara bashinja M23 ko barimo kubanzwa ku 20 ku rugamba batabahaye ngo ibirinde amasasu yewe ngaha bakabahatiriza mu buryo bukomeye uba azi neza ko barimo kubashora mu kiswe muriro w'abafides abayobozi ba M23 nabo ngo nibigereyo ko utabuze icyo bwitubumira nkuko bakomeje kugenda baterana amagambo bikavuga neza ko hagati yabo hatarimo ubwumvikane
kubera ko bamwe mu bayobozi ba M23 nyuma yo guhungira mu gihugu cya Uganda gabandi bagasigara muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo basa nkaho bayoboye yewe bakomeje guteza ikintu gisa nk'umwuka mubi bamwe ngo birimo gutuma batekereza kabiri ku bikorwa bigendanye n'urugamba birimo kugombera kugenda bibakomeza kubagwishamo neza mu bigendanye n'urupfu rukomeje kunuka muri ubutaka bwa Kongo. Sibyo gusa ariko none ku rundi ruhande ni page zikomeye kongeye kwinjiramo mu burasirazuba bw'ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bikorwa bihambaye cyane bikomeje kugaragara mu mujyi rwagati wa Goma aho bikomeje kuba mu buryo bukomeye cyane mu banga rikomeye. Abakomando b'igisirikare cya FARDC muri patrouille bakoze akazi gakomeye cyane bivuga n'abarwanyi bivuga neza ko araba M23 bagera ku 8 bose bakaba bakubiswe mu mvuto wa gafarwa abagera kuri 2 mu buryo bukomeye bakaba barimo kubazwa ukuntu bageze muri ubutaka bwa Kongo cyane cyane muri uyu mujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Turaje tubirebere hamwe umujyi bagize neza Ville de Morte. Nanone kandi ku rundi ruhande muri teritwari ya Rucuro mw'abantu mwe ibintu byongeye gukara imihanda yanyereranye ba M23 mu buryo bukomeye. Turaza kugaruka mu bice birimo Binza, Kibingo, Kirambi muri operasiyo zigezweho kandi zikomeye zakorewe ba M23 isi yose kongera ikifata ku munwa byateje urunturuntu ndetse no kutumvikana bikomeye cyane ku barwanyi ba M23 bari kwitana ba mwana muri bitero karabutaka bagabweho bidasanzwe n'igisirikare cya FARDC n'abafatanya mu huriro ridasanzwe bazarinda. Sibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Rusayo ibyabereyeyo Jean Karayire umwe mu bavuga neza ko bayoboye ku mirongo imbere ku rugamba yongeye gutanga ubwino bukomeye cyane ku bikorwa mwumvishe muri ako gace. Yewe ingabo z'abazarindo zigakora akazi katoroshe ku basirikare ba FARDC ngo batanze igihugu cyabo ko cyinjiramo hano muri umujyi mukuru wa Goma mu banga rikomeye hakaba kumvikana kw'amasasa akomeye hagati y'impande zombi benshi bagatangira gukekeranya ibintu byinshi byose turaje tubigarukeho muri raporo y'ingenzi atanze. Sibyo gusa ariko none ku rundi ruhande mu kibaya cya Nyiragongo aha mu birunga neza harimo kurundwa y'abasirikare benshi b'igisirikare cya FDLR mwese muzi bakomeje kugenda bagaragara neza ko barimo gushakwa bikomeye cyane n'ubutegetsi bwa Kinshasa ndetse ngo ni operasiyo z'abagenewe bya nyabyo benshi ku mirongo imbere ku rugamba abakurikiranira hafi ibigendanye n'ibibera muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo batangira kwibaza bikomeye ese izi FDLR zaba zigiye kohereza mu Rwanda zigasubizwa mu buyobozi mu busanzwe cyangwa ngo baba bagiye kuza mu Rwanda mu bubi cyangwa ubwiza birwaje biturika nk'uko bakomeje bumvikana ku mirongo imbere ku rugamba kari kubazaza byose turabifite. Turasoreza muri amwe mu makuru y'ingenzi akomeye ubwino budasanzwe mutamenye munyeshamba ziswe ngizazayire bivugwa neza ko zifatanya bikomeye cyane murukwe M23 ariko kudeko ikaba izimariye neza hano muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muhano turaza kugaruka neza ibikorwa bikomeye bikomeje kubera ndetse ngo aha niho havuyemo na wa wundi wakoze kudeta hano mu butegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko bikaza kumugendekera nabi we kugerageza kubikora ndetse ngo nabo bafatanya bose bikaba bifite aho bihuriye murukwe M23 byose turaje tubikubwire neza bikubiye hamwe mu mutekano politiki na diplomasi kongeye kugutumira abakunzi bakadasohoka mwongere muze duhurire hamwe kuri murongo mugari w'amakuru agezweho mukandere wekeza busukore buri mutarayikora munsiga tuye video tuye tubana mu nkuru zigezweho munsi ku munsi tudaca ku ruhande tubaye ikaze. Iyi page y'amakuru reka tuyihere neza mu mujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru n'ahandi ni muri Goma ahagaragaye abasirikare 8 bose baguye mu mvuto yewe no mu gatego ka FARDC ku mirongo imbere ku rugamba n'abasirikare bari spesiyale bibajijwe ukuntu bavumbuye abasirikare ba M23 byavuga neza ko byari bigoranye cyane gari ku ikiswa amakuru bari bayafite yewe muri za operasiyo zakozwe z'ingenzi ngabo bakaza gutungurwa
babari hejuru ngo ubundi bagerageza gutunga imbunda abasirikare b'abakomando ba FDC nabo bikorera utuntu rwabo yewe aha boneza ko abagera ku munane bahise basiga ubuzima mu buryo butunguranye bakubiswe ikintu kizwe utuntu twatuye tugezweho mu gisirikare cya FDC bivugwa neza ko turimo gukorwa n'abarimo kwiga ubu igisirikare ku bigendanye na special ya special forces umaje kumvikana ibushya ku mirongo imbere ku rugamba kirimo guhana bikomeye cyane ariko nanone hagafatwa abasirikare babiri abo bose babajijwe akantu ku kandi ni amakuru akomeje kugirwa ibanga mu bubanga rikomeye ndetse ngo ubu bamwe na bamwe bacitse ururondogoro kumva urupfu rw'abasirikare ba M23 baguye muri imirwano mu buryo butunguranye cyane uko binjiye mu mujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru bakabashinjwa ibintu bitandukanye birimo guhindura umujyi wa Kivu y'Amajyaruguru guhindura neza Ville de Morte bigatuma neza neza ubura umutekano umunsi ku munsi haba ubwicanyi n'ubujura bukomeje kumvikanayo bikaba bifitanye ihuriro na M23 ibyo byose ngo ni ikintu ku kindi cyakomeje gukurikiranwa ndetse ngo hari abashinzwe kubigendanye no gucunga aka kantu kugira ngo batazongera gukomeza gushira mu hurizo rikomeye cyane abarwanyi b'igisirikare cya FDC kugendanye no kubabeshira ko aribo bakora ibyo bikorwa bidasanzwe by'ubugizi bwa nabi ariko Repubulika Demokarasi ya Kongo ikagerageza kubisobanura neza ko ibikorwa bitakorwa n'abaturage b'abanye Kongo bafite wa kimono nkuko byasobanuwe na Bwana Fati Beto sibyo gusa ariko nonone ku rundi ruhande reka tugaruke muri zimwe muri operasiyo zikomeye zabereye aho neza neza muri Rucuro imihanda yanyereye mw'abantu mwe aha aba M23 nibo babikwibwirira ko ibintu byabahinduranye imbere yenge mu buryo batatekerezaga nibura ngo urugamba rwatangiriye ku tariki ya 27 aha ngo niho batangiye kubona save the date ibikorwa bigezweho bya gisirikare byakozwe n'ingabo z'Abarundi ndetse n'ingabo za FDC aha ku mirongo imbere ku rugamba aho neza neza bumvikanye amasasu menshi imbunda zarasaga ubutaruhuka za mashini gani ibikoresho bya mbere bigezweho ku mirongo imbere ku rugamba udutendo mu mitego y'imishibuka yashiburaga umusirikare umwe ku wundi ibyo byose byumvikanye ku iriyo tariki ya 27 ariko nanone mu joro rishira kwa 28 ibintu byabanaga irindi hurizo rikomeye ndetse n'urupfu ahantu hari umwijima mu buryo bukomeye masaha y'ijoro ngo bahaboneye ubwira kabiri aha neza neza aba M23 batatswe basukoye ikintu kizwi umuriro ubutaruhuka yewe bivugwa neza ko bashegekerejwe ku buryo ngo abarwanyi benshi basize ubuzima mu buryo buteye ubwoba bivugwa neza ko nibura abarenga 41 bose basize ubuzima ndetse inkomere zikaba ari nyinshi hakaba hatari n'abaramenyekana batiri babarurwa muri command post y'igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo cyo gikomeza gutanga serivisi ku bigendanye na tekinoloji irimo gukoreshwa n'abasirikare b'abazirindo bari ku mirongo imbere ku rugamba n'ibikorwa bihambaye cyane byabereye aho muri iyo mihanda aho neza neza muri Rucuro mu gace bita Binza Kibingo na Kirambi n'ubundi ngo n'ibikorwa bya gisirikare biraza gukomeza mu gihe M23 yanga kuba yamanika amaboko igakomeza kwihagararaho ku mirongo imbere ku rugamba igisirikare cya Repubulika Demokarasi ya Kongo mu tangazo kirimo kugenda giha ba M23 ngo gushinga uko inyuma bakarwana bakageza ku rupfu ndetse ngo bakanarugezamo abarwanyi umutwe M23 ngo ibyishoboka cyose kizakorwa ariko na murwanya M23 ugomba kubusigara muri ubutaka bw'Uburasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Nyiragongo aho ni mu Birunga abasirikare ba FDLR nyuma yuko bivugwa neza ko ari operasiyo izatangijwe mu banga rikomeye zo kubarwanya mu buryo bweruye cyane cyane bigizwemo uruhare n'igisirikare cya FDC nyuma yo kwangira bikomeye cyane RDF ko yaza muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo gikiyongera neza neza gaha byaba byateza ubwega mu buryo bumwe cyangwa ubundi FDC ivuga neza ko izikorera operasiyo kandi ngo izigubatura abarwanyi ba FDLR
ariko ngo bateje ubwega n'ikibazo muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Byagaragaye kibaya cya Nyiragongo aho harimo kubera imirwano ndetse naho muri Nyiragongo hejuru mu birunga cyane. Aba FDLR bakomeje kwiyongera yo ku bwinshi kandi ngo ibi byose ngo byaba bifitanye isano mu buryo bukomeye cyane n'ibitero ngo bishobora kumvikana ku ruhande rw'igisirikare cy'u Rwanda, mu gihe FDLR ngo ku ruhande rumwe baba bari kutangaza neza ko ngo baba bashaka kwinjira hano mu banga rikomeye ariko bakaza gusubizwa mu buzima busanzwe ngo bitanze, kuko ngo ibi babirambiwe n'ubundi guhora muri ubutaka bwa Kongo bahora bapfira ubusa umunsi ku munsi. Ariko ku rundi ruhande bakavuga neza ko batazaza ubusa ngo kwicira mu rugwiro nabyo byababera, mu byo byose bikubana ihurizo rikomeye cyane. SFDC iraza kubasangayo ibarembagurireyo nk'uko ikomeje kubigaragaza neza ko ihanganye nabo. Yose turabyiteze mu zindi mpamvu zifatika turaza kugira tufatirizaho zaba zibesheje hano aba FDLR, turaza tubagezaho umunsi ku munsi. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande